hariya ko byasabwe na uwabishinzwe na African Union, ariwe umukuru w'igihugu wa Angola Joao Lourenço, wagombaga gutangira kubishyira mu bikorwa ibyo bumvikanye Addis Ababa mu nama ya African Union. So intambwe ya mbere bwari gucecekesha ntuza intwaro, cyo bita ceasefire cessez-le-feu. Yasabye ko byanatangura tariki 7 z'uku kwezi turimo, ubwo amatariki twayarenze, ariko icyagaragaye nuko umuhuza ariwe Joao Lourenço nyuma ko yahuye na M23 M23 i Rwanda, nibura icyo gihe bavuye mu nama M23 yarabyemeje, irabyemera gukurikira gahunda ye, iranamwandikira ko bo bashaka kubyubaha. Ariko kugeza n'uyu munsi Kinshasa bari batarasubiza, ntabwo yigeze basubiza umuhuza Joao Lourenço, ku buryo amakuru mfite nuko n'ejo bundi perezida wabo yoheje intumwa kujya kubabaza mbese mwebwe bite, ko mutatwandikira, ko mutabisinyira ko muzahagarara imirwano. So navuga ko ntabwo ko n'ubu tuvugana batarabona igisubizo cya Kinshasa. So navuga ko icyifuzo cy'umuhuza kitashobotse, ariko ndabizi ko twagiye twumva ko Kinshasa bashinja M23 ko itabyubaha. Mu by'ukuri ntabwo bari kubaha ikintu nabo batemeye bariya bantu b'i Kinshasa, leta ya Kinshasa, kuko mu gihe bo batigeze babyandika ko babyemeye, ni ukuvuga ko mu gifaransa baravuga no mu cyongereza ko ari unilateral aho kuba bilateral. Donc abantu babikozemo bakoze ibyo bagomba gukora ni 23 Kinshasa kugeza n'ubu ngubu, ni ukuvuga gusa ko M23 itabyubaha kandi bo ubwabo batize babishyira mu bikorwa.